Arishyura inka ya Nyangara. Uyu mugani bawuca iyo babonye umwana cyangwa ndetse n'umugore urizwa n'ubusa akanga guhora. Nibwo bavuga ngo arishyura inka ya Nyangara. Wakomotse kuri Nyangara w'Ikibirizi mu Mayaga n'abana bo mu Mutende mu Nduga ahayinga umwaka wa 1700. Uwo mugabo Nyangara yariho ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka ari n'umugaragu we, akagira abagore n'abana benshi n'imikumbi y'amatungo. Bukeye ngo mu Rwanda hatera indwara yitwa ruhaha, yica inka nyinshi cyane. Nyangara abonye inka ze zifashwe n'iyo ndwara ya ruhaha zipfa umusubirizo, akajya azigura imyenda y'amasuka n'ihene n'abahinzi. Abonye hasigaye ingerere, ajya kwa Mazimpaka ku ijuru rya Kamonyi kumubikira ko inka ze zashize. Nuko Nyangara arazinduka no ku ijuru rya Kamonyi asanga Mazimpaka yagiye kuhira inka ku ibuga ry'Akarinuryo hagati ya Kamonyi na Gihinga. Arakomeza amusangayo bararamukanya. Mazimpaka amubaza amahoro yo ku Mayaga. Nyangara ati ntayo, inka z'Amayaga zamazwe n'indwara ya ruhaha. Mazimpaka ati si Amayaga gusa n'ino ni uko. Amwereka inka ye y'indatwa yitwaga Nyagahoza. Ati ntureba uko imeze? Nyangara ati koko imeze nabi kandi ibaye kuriya ntibigikize. Yungamo ati kandi nanjye nari nje kukubikira ko inka zanjye zashize nsigaye nifumbase. Baruhira inka zikutse bajyana imuhira. Bakiri mu nzira Nyangara aramubwira ati nazinduwe no kukubikira inka zawe, none ejo nzataha njye guhamba izasigaye. Nduzi ko ari uguhamba kuko zitakibona abazigura. Mu gitondo aje gusezera asanga na ya nka Nyagahoza yapfuye. Mazimpaka yiyunamiriye mu kababaro kayo. Nyangara atinya kumusezeraho arasiba. Ubwo Mazimpaka ahamagara Abambogo abaha Nyagahoza barayibaga, bajyana inyama ngo bazamwishyure abahinzi. Nyagahoza imaze kugurwa, Nyangara abona gusezera. Ati ndagiye ndamiye iby'iwanjye bicika. Asubira iwe i Kibirizi. Agezeyo asanga inka ye y'imbyeyi yapfuye. Arayibungira mu Banyamayaga barayanga kuko bari barahaze inyama z'inka zishwe na ruhaha. Inyama arazibika. Bukeye abona abana benshi baturutse mu Mutende wa Gasoro bajya gusenya inkwi, ababaza iwabo bati iwacu ni mu Mutende wa Gasoro. Nyangara ati wabaguriza inyama mukazamuhingira mwabyemera? Ubwo kwari ukubashuka kugira ngo azabone urwiyenzo rwo kwishyuza ababyeyi babo mu mwanya wabo, kuko ngo umwana arya inkware nyina akarya amoya. Abana barishima bati jya kuziduha. Nyangara arabajyana arazibagabanya, arabahambirira barataha. Bageze iwabo ababyeyi bababaza aho bavanye inyama. Abana bati tuzigurijwe na Nyangara w'Ikibirizi ngo tuzamuhingire. Iwabo bati muzamuhingira buryo ki ko mutaramenya guhinga? Boyayo bararya biracwedeka. Ngo haceho iminsi Nyangara ajya mu Mutende kubaririza iwabo w'abo bana ngo bamwishyure. Aragenda arabaririza arahamenya, arababona arabateranya arabishyuza. Ba se bati ngabo bajyana ubahe amasuka baguhingire. Abana bumvise ba se babatanze ngo bajye guhingira Nyangara baraturika bararira. Nyangara arabashorera bagenda barira inzira yose bagera i Kibirizi bahogoye. Bamaze kugerayo abapfasoni n'ababyeyi babaza Nyangara bati aba bana babajijije iki? Undi ati nabavanye iwabo ngo baze kunyishyura inka yanjye bariye baza barira inzira yose. Ababyeyi baramutwama bati bareke bagende ibyo ni ubugome. Bati amarira yabo arakwishyuye. Nyangara arabareka barataha ariko bagenda bakirira. Biba bityo inkomoko y'iyo bumvise umwana urizwa n'ubusa agahogora bati arishyura inka ya Nyangara. Ndetse n'abagore babibagerekaho kuko ubwo Nyangara yajyanaga abana barira, ba nyina nabo barize ayo kwarika kubw'agahinda k'urubyaro rwabo. Ya nka ya Mazimpaka nayo rero Abambogo bariye bakomeza kuyishyura bamuhingira ku ijuru rya Kamonyi. Amaze no gutanga babashyira urugo rw'umuterekero rukabamo umuja, Abambogo bakamuhingira. Byagejeje mu mwaka wa 1927 bigarukira aho. Umuja Nyangore wari muri urwo rugo rw'umuterekero wa Mazimpaka amaze kurongorwa n'umuhungu witwa Kabarisa wo mu Marangara, bitewe n'ubukristu ni naho urugo rwo ku ijuru rwagarukiye. Abambogo bareka kwishyura Nyagahoza. Ariko nabyo biracyibukwa. Iyo babonye umuntu ukoreshwa agahato kataretsa baravuga ngo aracyishyura Nyagahoza. Naho abana bo baracyishyura inka ya Nyangara kuzageza ku mpera y'isi. Kwishyura inka ya Nyangara Bivuze kurizwa n'ubusa kw'abana cyangwa se kwishyurira agahato.